Shalom muvandimwe dusangiye ubuzima muri Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Ndagusuhuje wowe ukurikiye ibiganiro byacu kuri channel yacu yitwa Santino TV. Imana iguhe umugisha. Fasha uyu mwanya ngira ngo nguhe ikaze kuri uyu murongo wahisemo kandi utazicuza kuba warahisemo kudukurikira. Ngiye ugusuhuza ni umuvandimwe wanyu Nyandwi Innocent, nkaba ndi umuyobozi wa Santino TV. Uhawe ikaze rero mu biganiro byacu aho waba uherereye hose, mu ntara, mu karere, mu murenge, mu kagari se bigize igihugu cyacu, ndetse nawe ushobora kuba uri hanze y'u Rwanda nyamara ukaba wumva ururimi rw'ikinyarwanda, waba uri umunyamahanga waba uri umunyarwanda ariko uvuga cyangwa wumva ikinyarwanda, aho twaba twarahuriye hose cyangwa ari ubwa mbere tubonanye, ndagira nti Imana iguhe umugisha. Maze iminsi itari mike ijuru rinsabye kuburira abantu b'Imana, abatuye isi aho bishoboka hose, mbabwira yuko kugaruka kwa Yesu kutwegereye cyane kuruta uko tubyibwira. Kubw'ibyo twifashishije ibyanditswe byera Bibiliya, tugiye kuganira ku ijambo ryitwa birarangiye. Iri jambo birarangiye nkaba ngiye kubagezaho umusogongero wa mbere, igice cya mbere, aho tuvuga mu ncamakeya iyo birarangiye. Reka mbere yuko twinjira mu cyigisho tubanze gusenga Imana. Urakoze Mana Data wa twese ushobora byose uri mu ijuru, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tunejejwe no kugaruka imbere y'ubwiza bwawe tugushimira ko uri Imana umubyeyi wacu, uri Imana umuremyi wacu. Turagushimira ko utaturemye gusa ahubwo umuntu amaze no gucumura waramucunguye. Kubw'ibyo turagushimira yuko waturemye ubugira kabiri, turi abawe uturemeye muri ubu buzima, ariko kandi wongera kuturema bundi bushya binyuze mu cyo Kristo akorera umunyabyaha, umuntu akabasha guhinduka icyaremwe gishya. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turashima rero Yesu Kristo yemeye kwitanga agatanga ubugingo bwe ku bwacu, aho abamwemeye bose bakizera izina rye bahinduka abana b'Imana. Reka tugendere natwe muri iryo sezerano, maze uduhe kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu, maze kubwo kumwakira amaraso ya Yesu yaseseye i Karuvari ku musaraba atwezeho ibyaha no gukiranirwa kose, atwambure gukiranirwa twagize, atwambike gukiranuka kwawe, kugira ngo ubwo ugiye kwerekanwa twese mwami mwiza tuzishimire kugusanganira. Sabiye umuntu wese uteze amatwi kandi ukurikiye bino byigisho, reka umwuka w'Imana agenderere ubugingo bwe kugira ngo amufashe kubona yuko igihe gikwiye ari iki, kugira ngo yiyegurire Imana ayihindukirire, maze ubwo ugiye kugaruka bidatinze ukagororera buri muntu wese bikwiranye n'ibyo yakoze. Mwami mwiza, udukurikiye nawe azaboneka mu mugabane w'abazagusanganira. Turakwihaye rero, komeza kubana natwe no kutugirira neza, ubuntu bwawe bukomeze kwigaragaza cyane, kandi ibi byigisho tugiye gutangira reka uzabyigaragazemo nk'Imana. Nihaboneka benshi biyegurira kugukunda no kugukorera bakiri muri ubu buzima, tuzashima izina ryawe. Amahoro utanga akomeze kubana natwe, kandi imbaraga ya Mwuka Wera ize yumvikanishe ibyo umwana w'umuntu atabasha gusobanura ahangaha. Tubisabye twizeye yuko witeguye kuduhera ubuntu nk'uko wabisezeranye, mu izina rya Yesu, amen. Murakoze. Nk'uko rero nari maze kubibabwira, tugiye kuzaganira ku byigisho byitwa birarangiye. Uyu ukaba ari umusogongero igice cya mbere. Iyi jambo birarangiye iyo uryumvise biba bisobanuye yuko ibintu bigeze ku iherezo, cyangwa se ibintu bigeze ku musozo, cyangwa se ibintu biba byujujwe, cyangwa se ibintu biba bisohoye, cyangwa se ibintu bigeze ku ndunduro. Muri Bibiliya iri jambo birarangiye iyo rivuzwe abenshi bahita bumva
icya mbere irangira ry'imbabazi dusanga mu Byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 10 kugeza wa 11, cyane ko iri somo niryo turi bwibandeho muri uyu musogongero w'igice cya mbere. Icya kabiri abenshi bahita batekereza kuri birarangiye igendanye n'irangira ry'isi, ubwo Yesu Kristo azaba aje gutwara itorero. Tubisanga mu Byahishuwe igice cya 16 umurongo wa 17 kugeza wa 21. Birarangiye ya gatatu abantu bahita batekerezaho ni birarangiye yavugiwe ku musaraba, igihe Yesu Kristo yaravuze ngo birarangiye, igihe yari asohoje umugambi wamuzanye hano ku isi aje gucungura umunyabyaha. Biri muri Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 19 umurongo wa 28 kugeza wa 30. Indi birarangiye abantu bahita batekerezaho vuba ni birarangiye igendanye n'urupfu rw'umuntu muri ubu buzima. Iyo umuntu akubwiye ati kanaka birarangiye, ubwo biba bivuze ngo umwuka umushizemo abasoje ubuzima bwe hano ku isi. Benshi nizo birarangiye bakunda guhita batekerezaho. Nyamara tuzareba hano birarangiye zirenze izo ngizo. Tuzagenda tureba imwe imwe twifashishije ibyanditswe byera, kandi tugerageze no kwisobanura ku buryo bizatunyura rwose. Rero tugiye gufata Bibiliya zacu dusome mu Byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 10 kugeza wa 12. Ibyahishuwe igice cya 22 umurongo wa 10 kugeza wa 12. Haravuga ngo, kandi arambwira ati amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ntuyazigame ngo yagire ubwiru, kuko igihe kiri bugufi. Ukiranirwa agumye akiranirwe, uwanduye mu mutima agumye yandure, umukiranutsi agumye akiranuke, uwera agumye yezwe. Umurongo wa 12, dore ndaza vuba nzanye ingororano, kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ngira ngo aya magambo igitabo cy'Ibyahishuwe tuzi neza yuko ari ibyahishuriwe Yohana, iby'Imana yahaye Yesu kugira ngo abihe marayika nawe abigeze kuri Yohana nawe abigeze ku mbata z'Imana zituye hano ku isi, ngo abantu bihutire kumenya yuko bakwiye kumenya ibikwiye kubaho vuba. Ibyahishuwe rero tubona yuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo, hahirwa n'abayumvira bakitondera ibyanditswe muri byo. Bivuze yuko rero aya magambo Imana yayahaye Yohana kugira ngo ayageze ku mbata z'Imana zimenye ibikwiriye kubaho, noneho kubera ko igihe ari kigufi. Aya magambo rero Yohana yabwiye kutayagira ubwiru, kimwe n'undi wese Imana izabasha kumvisha neza ubuhanuzi bw'ibyahishuwe, ariko by'umwihariko na Bibiliya yose muri rusange. Ntago bagomba kubigira ubwiru kuko igihe kiri hafi. Aya magambo rero azasohora ryari? Aya magambo nubwo tuzabiganiraho mu byigisho biri imbere, aya magambo azasohora ubwo Yesu Kristo azahaguruka hera cyane, hanyuma umurimo wo guhongerera umunyabyaha ari gukorera mu buturo bwera bwo mu ijuru yinjiyemo mu cya 844, niho igihe azaba abona umurimo wo guhongerera abanyabyaha usoje, nta bandi banyabyaha bakishaka kwihana, nibwo marayika akamubwira ati birarangiye, abantu bagomba gushyirwaho ikimenyetso basoje. Yesu agahaguruka akavuga ngo birarangiye. Aya magambo nibwo azasohora ari ku murongo wa 11. Hazahita hagaragara abantu bari mu bika 4. Igika cya mbere n'ukiranirwa uzaguma agakiranirwa. Inyandiko zacu na Bibiliya bidusobanurira yuko umuntu Bibiliya yitukiranirwa ni umuntu utarigeze amenya ibyo gukiranuka kw'Imana, uko ubuntu bw'Imana bukorera mu mutima w'umunyabyaha. Ukiranirwa ni wa wundi Bibiliya yita umugome, ni umuntu uba yaravukiye muri kamere y'icyaha, akaba agifite umuntu wa kera, akaba atarigeze amenya uburyo igitambo cya Yesu Kristo gitsindishiriza umunyabyaha.
Mu magambo make, ukiranirwa ni umunyamahanga ku butumwa bwiza. Uwo rero irangira ry'imbabazi nirigera, Yesu akavuga ngo birarangiye, azaguma amere gutyo, ntago azaba akibasha kwihana ngo bikunde, nta nubwo azaguma atyo nyine. Undi muntu uzaguma akamera atyo ni uwanduye mu mutima, ngo azaguma yandure. Uwanduye mu mutima numeze gute? Handura n'ubundi ikintu cyari cyogejwe, cyari cyatunganyijwe. Rero uwanduye mu mutima ni umuntu wakiriye ubuntu bw'Imana mu bugingo bwe, akakira gukiranuka kw'Imana, akamenya igitambo cya Yesu Kristo uburyo gitsindishiriza umunyabyaha, nawe ubwe akizezwa na Mwuka Wera yuko ari umwana w'Imana, akamenya ko yavuye mu gitabo cy'urupfu yageze mu gitabo cy'ubugingo. Ariko yamara kubabarirwa n'Imana, yamara kugira amahoro yo mu mutima, ntakurire muri Kristo, ntakomeze umusabano akwiye kugirana na Kristo ngo akurire muri we, akaba ingwingiri mu by'umwuka. Ikizamuranga rero ni uko yongera gusubira mu byaha kandi yari yarabibabariwe. Yesu rero naramuka asanze umuntu ari muri icyo gika, ntabwo hazitabwa ku buhamya yatanze bw'uko yahuye na Kristo, ahubwo Yesu azagendera ku buhamya yaragezeho bwo kuba yarasubiye mu byaha, agasiribanga, mu yandi magambo akangiza cyangwa akaba yaranduje ikanzu yo gukiranuka kwa Kristo yari yahawe. Uyu muntu rero Yesu navuga ngo birarangiye ameze gutya, mu by'ukuri azaguma amere gutyo, kandi ibya mbere bye ntibizibukwa, azacirwaho iteka nubwo izina rye ryigeze ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Tuzabireba birambuye. Umuntu wa gatatu ni umukiranutsi uzagumya agakiranuka. Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi bitugaragariza yuko Imana umuntu yita umukiranutsi ni umuntu wakiriye gukiranuka kw'Imana tubonera muri Yesu Kristo. Uyu wamenye agaciro k'imbabazi z'Imana, akamenya uburyo ubuntu bw'Imana bukora mu mutima w'umunyabyaha, akaba yarigeze atsindwa n'umwuka w'Imana, umwuka w'Imana akamwereka ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, yamara kumwizera akizera ko ibyaha bye nawe byababariwe. Uwo rero Bibiliya imufata ko ari umukiranutsi, ndetse Imana ikamubona nk'utigeze acumura. Uwo niwe witwa ukiranuka. Bona nubwo imibereho ye iba itarakura ngo igere ku rugero rw'igihagararo cya Kristo, ariko nubwo aba agwaguza, ariko kubera Kristo yakiriye mu bugingo bwe, nubwo ibyaha biba bitarashira n'ingeso ziba zitarashira, ariko Imana yemera icyo Kristo yamukoreye, akaba yakiriye gukiranuka kw'Imana. Uyu rero irangira ry'imbabazi, Yesu Kristo nahaguruka ahera cyane akavuga ngo birarangiye, ijuru rikamusanga ameze gutyo, uwo nguwo nawe afite ubugingo buhoraho. Umuntu wa kane ni uwitwa uwera, azagumya yezwe. Uwera ukurikije inyandiko tuzabibona, ni umuntu wakiriye uko gukiranuka kw'Imana, akakira Yesu Kristo mu bugingo, ariko ntamwakire nk'umukiza we gusa, ahubwo akamwakira nk'umwami n'umukiza. Noneho bigatuma imibereho ye igengwa na Kristo na Mwuka Wera, kugeza ubwo ijuru ryose riza rigakorana n'uwo muntu, uwo muntu agahinduka urusengero rw'Imana, ibyaha n'ibicumuro bigakurwaho, kandi gukiranuka kw'Imana kukwirama mu bugingo, kugeza ubwo Mwuka Wera arema icyaremwe gishya mu bugingo bw'uwo muntu. Uwo muntu kubwo kuba mu byanditswe byera akagera ku rugero rw'igihagararo cya Kristo, aho Imana imubona ko ikaba yamubara ko yarangije umurimo wo kumurema. Uwo rero Yesu nahaguruka ahera cyane agatangaza ngo birarangiye, ntago azaba akibasha kuba yava mu buntu bw'Imana yakiriye, kuko imico n'ingeso ze bizaba byarageze ku rugero rwa Kristo. Ubwo rero azaguma atyo kandi azaba afite ubugingo. Muvandimwe rero ukurikiye kino kiganiro, nagira ngo wibaze ngo ese Yesu aramutse ahagurutse ahera cyane cyane kwirangira ry'imbabazi ridusatiriye cyane, waba uhagaze mu ruhe ruhande? Byibazeho muvandimwe, kugira ngo utekereze izo ngeri uko arenye uruhande waba uhagazemo. Ikindi ugomba kwitondera nuko, cyangwa se ukabyitaho, nuko bariya abantu nubwo ari abantu bane, ariko barimo ingeri ebyiri.
ni ukuvuga ngo ukiranirwa ndetse n'uwanduye abo ngabo ntabo gucirwaho iteka. Nanone uwera ndetse n'ukiranuka abo nabo bari mu gika kimwe, nubwo imibereho yo gukiranuka itari imwe, abo bo babikiwe ubugingo buhoraho. Tekereza rero muvandimwe, kugira ngo utangire utegura ahazaza hawe, ku buryo Yesu navuga ngo birarangiye uzavuga uti nahisemo Imana kandi narayemeye, kubw'ibyo Yesu azaguhemba ikamba ry'ubugingo, cyangwa se uvuga uti narwanyije Imana n'ijambo ryayo, hanyuma uzabura ubugingo. Mbere y'uko aya magambo rero atangazwa, nk'uko tuzabibona mu byigisho birambuye, ibintu bikurikira bigomba kubanza kubaho mu bwoko bw'Imana. Icya mbere, hazabaho ikangura n'ubugorozi mu bwoko bw'Imana, cyangwa se ububyutse n'ivugurura bigomba kubaho. Icya kabiri, hazabaho gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rw'ubwoko bw'Imana. Icya gatatu, hazabaho gusukirwa imvura y'itumba, bizagendana n'ijwi rirenga cyangwa se irangira ry'umurimo. Icya kane, hazabaho ishungura riheruka rigomba kugera ku bantu bose batuye ku isi, kugira ngo abantu bagaragaze nimba bakunda Imana, bemeye gukorera Imana, cyangwa se bahisemo kurwanya Imana. Icya gatanu, hazabaho akarengane k'ubwoko bw'Imana, ariko ni icyiciro cya mbere. Aka karengane karebana n'abantu bazaba bubaha Imana kandi bakurikiza amategeko y'Imana n'isabato irimo. Abangaba isi izabahagurukira nk'uko tuzabibona. Rero ibi bintu nk'uko ari bitanu byose bishobora gukorerwa ku muntu cyangwa se ku bwoko bw'Imana icyarimwe, umuntu ku giti cye. Muri icyo gihe rero cy'ijwi rirenga no kurangira k'umurimo, akarengane katangiye ku bakurikiza amategeko y'Imana, banze gukurikiza amategeko y'icyumweru, nibwo hazaba ibi bikurikira. Muri make, nibwo irangira ry'imbabazi rizinjira. Nihanganire. Nibwo irangira ry'imbabazi rizinjira. Icya kabiri, hazabaho gusukwa kw'ibyago 7 ku bananiramana, ku bantu bazaba baranze Imana n'amategeko yayo. Icya gatatu, hazabaho akarengane, navuga ko icyiciro cya kabiri kitwa umubabaro wa Yakobo, ku bantu bazaba baranambye ku Mana n'amategeko y'Imana. Abo ngabo isi yose ikabahagurukira. Hazabaho akarengane gateye ubwoba kazabageraho, kuko bazagerekwaho ibizaba birimo bibera ku isi yuko aribo babiteje. Icya kane, hazabaho gutunguka ku bicu kwa Yesu no gutabarwa k'ubwoko bw'Imana. Icya gatanu, hazabaho umuzuko w'abakiranutsi, Yesu Kristo agarutse. Icya gatandatu, hazabaho umuzuko udashyitse uzaba ku bantu bakoreye ubugome Yesu Kristo mu gihe cy'urupfu rwe. Abo bazazuka, ariko bazongera bicwe n'ubwiza bwe nanone, kimwe n'abanyabyaha bazaba bari ku isi. Icya karindwi, hazabaho kujyanwa mu ijuru kw'abera, bagiye gutangira yubile y'imyaka 1000. Icya munani, isi izahinduka umusaka, ubwo nyine intangiriro y'imyaka 1000 ibiratangiye. Icya cyenda, Yesu n'abera bazamanukira muri Yerusalemu nshya, ubwo imyaka 1000 izaba irangiye. Icya cumi, hazabaho umuzuko wa kabiri, umuzuko wa kabiri ari wo muzuko w'abanyabyaha, kuko umuzuko wa mbere abanyabyaha ntabwo bazawuca iryera. Icya 11 ni uko hazabaho kurimbuka guheruka, ni ukuvuga Satani n'abadayimoni n'abanyabyaha bose hazabaho kurimbuka kwa nyuma. Ni urupfu rwa kabiri mu yandi magambo ruzaba. Icya nyuma cya 12, Yesu Kristo azimika ijuru rishya n'isi nshya, ibyo gukiranuka kuzabamo hamwe n'abera. Muri ibi byigisho rero by'urukurikirane hamwe n'izi birarangiye tumaze kuvuga, tuzarebera hamwe ingingo ku ngingo za birarangiye zigeze kuri 36. Biratangaje cyane. Twabonye yuko abagerageza babasha gutekereza kuri enye, ariko twifashishije ijambo ry'Imana n'inyandiko z'umwuka w'ubuhanuzi tuzabona za birarangiye 36
nagerageje gukoraho ubushakashatsi, nawe uzagenda ukora ubushakashatsi urebe nimba hari izindi waba utekereza. Tuzabibona duhereye mu mateka y'ibyagiye biba. Rero muzakurikira ibi byigisho cyane, hari byinshi utari witeguye ko byaba byanditse muri iri jambo, ariko Imana yarabyandikishije kandi ni ukuri nk'uko uwabyandikishije nawe ari ukuri. Ibi byigisho rero tuzifashisha Bibiliya uko yagiye ibivugaho, ahantu bifitanye isano n'ibyabereye cyangwa ibizaba mu ijuru, mu isi, cyangwa se ku batuye isi b'ibihe byose. Muri ibi byigisho kandi, kubera ko tuzakoresha ibyanditswe byera n'izindi nyandiko zahumetswe n'umwuka w'ubuhanuzi, bivuga ku Mana umuremyi ituye aheraho mu ijuru. Mu magambo makeya, ni Imana ya Isirayeli. Nibyo tuzibandaho cyane, kandi bikavuga kuri Yesu Kristo, igitangaza, Imana ikomeye, umwami w'amahoro, Emanueli, umukiza w'abari mu isi, waje kwigira umuntu, ariko nawe ufite inkomoko muri Isirayeli. Ubwo rero tuzavuga ku Mana ya Isirayeli, tuvuge no kuri iryo shyanga ry'Abayuda, Abaheburayo. Mbese nawe witeguye kuba wabarwa muri iryo shyanga? Kuko tuzabibona yuko iri shyanga ry'Abayuda Imana yari yatoranije, ubwo bazuzaga igikombe cyabo kugaragaza Imana mu isi, ngo isi ihabwe umugisha ku bwabo. Bamaze kunanirwa, Imana yongeye gutoranya irindi tsinda ry'abanyamahanga, ari ryo mbarirwamo, ari ryo nawe ubarirwamo, hanyuma duhinduka Abisiraheli mu buryo bw'umwuka. Ndagusabira rero kugira ngo aho Abisiraheli bahushije iyo ntego, wowe reka natwe twakire icyo Imana yadutoranije muri Yesu Kristo, kugira ngo twemere kuba Abisiraheli mu by'umwuka, koko dusigarane ukuri kw'iri jambo nk'uko Imana yari yararibaragije. Ku bw'ibyo rero tuzibanda ku mateka y'Abisiraheli cyane, tubone kuyahuza n'amateka y'inyokomuntu cyangwa bene Adamu, mu mugambi w'inama ikomeye y'Imana ku batuye isi, ugomba kugaragarizwa abatuye mu ijuru, abatuye mu isi, Satani n'abamarayika bagomye, ndetse n'abatuye ku yandi masi ataracumuye. Mbese wari uzi yuko iyi si yacu ariyo yagize akaga ko kumanukirwa na Satani, mu gihe hari andi masi ariho ibindi biremwa bitigeze bicumura? Ayo makuru nayo ugomba kuyamenya. Mu magambo make rero, ku byo tumaze kuvuga, mu gusobanukirwa uwo mugambi w'Imana kuri twe, tuzifashisha Bibiliya, ijambo ry'Imana, twifashishe n'umwuka w'ubuhanuzi cyangwa se ibihamya, ariko nitubona hari n'izindi nyandiko zadufasha kurushaho gusobanukirwa neza n'ibi byigisho byacu, nazo tuzabyifashisha. Rero tugiye kureba ni iki Bibiliya ivuga ku byanditswe byera yihamya. Tugiye kureba amwe mu masomo avuga kuri iri jambo, kuko iri jambo muvandimwe ni ijambo ry'Imana nyine. Niyo mpamvu tugomba kureba icyo rivuga, tukarigenderamo, tukaba twumviye Imana, cyangwa se twarihakana tukaba duhakanye Imana yaryandikishije. Tugiye gusoma mu rwandiko rwa 2 Timoteyo, Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya 3, umurongo wa 13 kugeza ku wa 17. Urwa 2 rwa Timoteyo, igice cya 3, umurongo wa 13 kugeza ku wa 17, haranditse ngo: kandi abantu babi n'abita uko batari bazarushaho kuba babi, bayobya bakayobywa, ariko weho ugume mu byo wize ukabyizezwa, kuko uzi uwakwigishije, kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Yesu Kristo. Umurongo wa 16: ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye, no kumutunganya, no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abe ashyitse, afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose.
Pawulo ubwo yandikiraga Timoteyo urwandiko rwe rwa kabiri, yamwandikiye kuko Pawulo ari we wari warabyaje Timoteyo ubutumwa bwiza, yamufataga nk'umwana we. Kubw'ibyo yamwandikiye rero aya magambo amwereka yuko ikizamufasha gukomerera mu Mana ari uguha ibyanditswe byera agaciro. Ngo kandi abantu babi n'abiyita uko batari bazarushaho kuba babi, bayobya bakayobywa. Ubwo rero hano Pawulo yihanangirizaga Timoteyo amwereka yuko hari abantu bazaza biyita abantu b'Imana cyangwa se abakristo, ariko kuko bazaba batemera kugendera mu byanditswe byera bazabasha kuyobya benshi, kandi nabo ubwabo bazayobywa nibatemera kugendera muri iri jambo. Ngo ariko weho ugume mu byo wize ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije. Pawulo yararikiraga Timoteyo gukomerera mu Mana no gukomera mu nyigisho yize, kuko Pawulo ntiyigeze akoresha izindi nyigisho atari ukwerereza umusaraba wa Yesu Kristo, amwigisha iko ibyanditswe byera bivuga Yesu Kristo. Yagombaga rero kwizera izo nyigisho kuko zari iz'ukuri. Umurongo wa 15 ngo kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Aha Pawulo yagaragarizaga Timoteyo yuko akiri n'umwana mutoya yakundaga ibyanditswe byera. Kubera iki? Kuko byamumenyeshaga ubwenge. Ubwenge bw'Imana rero butandukanye cyane n'ubwenge bw'isi. Ubwenge bw'isi ushobora kwiga amashuri ugakomera cyane ukaminuza, ukaba dogiteri, ukaba profesa, ariko ukaba utagira ubwenge bw'Imana. Kuko ubwenge bw'Imana ni uburyo umuntu ahishurirwa inama y'agakiza, ubwo bwira umuntu akabumenya, akabasha kubaho ari ku isi kandi afite ibanga ry'uko ari umwana w'Imana. Mbese iryo banga urarizi? Ryaba ryarakubayeho? Ryakubayeho ryari? Ese uracyarikomeje? Aha rero niho hagaragariza yuko ibyanditswe byera ari byo bituma tumenya ubwo bwenge bwo kuzanira abantu agakiza gaheshwa no kwizera Yesu Kristo. 16 ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro. Icya mbere, kwigisha umuntu. Nimba ushaka kuba umunyabwenge wujuje ibyangombwa, jya mu byanditswe byera, bigira umumaro wo kukwigisha. Icya kabiri ni ukumwemeza ibyaha bye no kumutunganya. Ibi byanditswe byera iyo umuntu abigiyemo akabyiga ashorewe na Mwuka Wera, ahuriramo n'Imana yabyandikishije, hanyuma akamenya ibyaha bye, hanyuma yamara kumenya ibyaha bye akarangirwa Yesu Kristo, agahishurirwa ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, hanyuma amaraso ya Yesu akamutunganya akamwezaho ibyaha byose. Igikurikiyeho ni ukumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Nta handi tuzakomora imirimo myiza dukora, nuko tuzaba twaramaze kwakira ubuntu bw'Imana, noneho ubuntu bw'Imana bugatuma twera imbuto zikwiriye abihannye by'ukuri. Ntabwo rero imirimo ari ibikorwa umuntu akora kugira ngo Imana ikunde imwemere cyangwa se imuhe agakiza. Icyo gihe waba ukaguze kandi ntikagurwa. Ahubwo agakiza iyo tumaze kukakira gaherekezwa n'imirimo myiza yose binyuze mu kwizera iri jambo. Dukomereze muri icyo gitabo urwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya 4 umurongo wa 1 kugeza ku wa 5. Igice cya 4 umurongo wa 1 kugeza ku wa 5 haranditse ngo ndagutongerera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu uzaciraho iteka abazima n'abapfuye, ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwiriza abantu ijambo ry'Imana, ugire umwete mu gihe kigukwiye no mu kitagukwiriye, uhane, uteshe, uhugure, ufite kwihangana kose no kwigisha. Kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza,
bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo. Umurongo wa 4, kandi baziziba amatwi ngo batumva ukuri, bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma. Umurongo wa 5, ngo ariko wehoho wirinde muri byose, wemere kurengana, ukore umurimo w'umubwirizabutumwa bwiza, usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Pawulo yakomeje kwandikira Timoteyo amwereka yuko amutongera ngo abwirize abantu ijambo ry'Imana. Twabonye ko iri jambo ibyo ritweretse ritubwiye tudakwiye kubigira ubwiru. Timoteyo rero ntabwo yaryakiriye ngo yakire amagambo yakomokaga kuri Pawulo ngo birangiriraho, ahubwo yamusabye kubwiriza abantu ijambo ry'Imana. Hari abandi bagira ibindi babwiriza, bakagira inyandiko zindi bakoresha zitari iri jambo. Kubw'ibyo rero cyangwa se bagakoresha amarangamutima yabo, ariko yamubwiye kubwiriza akoresheje ijambo ry'Imana, ngo kandi agire umwete mu gihe kimukwiriye no mu kitamukwiriye, ahane, ateshe, ahugure, afite kwihangana kose ndetse no kwigisha. Ku murongo wa 3 ngo kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo. Muvandimwe, uzirinde kugwa muri uyu mutego. Mbere aho gukoresha ibi byanditswe byera, ukagenda ugafata umuntu ukamufata nk'aho ari we Mana, amagambo akubwiye ukayafata mu buryo agomba gusimbura ibyanditswe byera, icyo bizakubyarira ubwo nuko uzaba uhinyuye inyigisho nzima ziboneka mu byanditswe byera, noneho amatwi yawe azaba akurya yifuza kumva ibikunezeza bijyanye na kamere yawe n'ubushake bwawe. Ubwo rero uzigwiriza abigisha bahuje n'irari ryawe, kandi kizakurikiraho hazakurikiraho kuninira ijambo ry'Imana, hazabaho kwiziba amatwi ngo utumve ukuri. Byanditswe byera bitubwira ngo ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Ibi ngibi birimo birasohora. Abantu benshi ntibagiha agaciro uku kuri mu byanditswe byera, ahubwo bakabiha abandi bantu cyangwa se izindi nyigisho zidakomotse muri ibi byanditswe byera. Ikizakubaho rero ni uko hazabaho kuyoba, ukurikiza imigani y'ibinyoma. Ni ukuyoba, kandi iyo wayobye inzira ntabwo usohora aho wagombaga kujya. Ijuru wavugaga, waririmbaga, wabwirizaga, wasengeraga, nutandukira ibi byanditswe byera, bizarangira utaritashye, uzibona mu gika utatekerezaga cyo kurwanya Imana n'ijambo ryayo. Umurongo wa 5 ngo ariko weho wirinde muri byose, wemere kurengana. Niba ngombwa iri jambo uzarirenganirizwe, kuko si ubwa mbere abarigendeyemo barenganyijwe, ariko urihagarareho kuko uzaba uhagarariye Imana yaryandikishije, nayo izakwitura ibihwanye n'uko wemeye kuyihagararira. Nimba ari umubwirizabutumwa bwiza, hariho n'ababwirizabutumwa butari bwiza. Umubwirizabutumwa bwiza ni uko ari umurimo wo kurarikira umunyabyaha yabonera igisubizo cy'ibyaha bye. Ikindi, hanyuma usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Zaburi 119 umurongo wa 9 kugeza wa 11. Zaburi 119 umurongo wa 9 kugeza wa 11. Nitujya kwiga, mujye mugerageza kwitwaza ibitabo n'ibyanditswe byera kugira ngo rwose bidufashe kandi tugendere hamwe. Umurongo wa 9, umusore azeza inzira ye ate, azayejesha kuyitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka. Nagushakishije umutima wose, ntukunde ko nyoba ngo ndeke ibyo wategetse. Nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Umunyezaburi nawe ayobowe n'umwuka w'Imana yabashije kwereka inzira umusore yabasha kuboneramo amahoro. Yakweza inzira ye ate? Ntabwo bishoboka.
ntabwo wakwiyeza ngo bikunde, ahubwo ngo azayejesha kuyitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka. Abasore muri iki gihe bafite ibibazo bikomeye cyane. Nanjye ndi umurezi mu mirimo yanjye ya buri munsi, ariko abana turera cyane cyane ruriya rubyiruko rwo muri segonderi bamaze kwigira hejuru, bamaze kuba ingimbi n'abangavu, bari mu bihe bibakomereye cyane kubera ko batajya bagira ijambo ry'Imana aho umuyobozi wabo. Basore inshuti nkunda, nagira ngo mbabwire yuko nta handi hera hirabura uzabasha kubonera amahoro muri ubu buzima ngo ubashe gutegura ubuzima bwawe muri iyi si ndetse n'ubuzima bw'ahazaza, igihe uzaba utera umugongo ibyanditswe byera. Kuko uyu munyazaburi yaravuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Impamvu umusore uzabona ibyaha byarakugize imbata no gushaka kubicikaho bikanga, ukagerageza kwigengesera bikanga, nuko uzaba utaragize iri jambo ho umuyobozi wawe. Hera ko rero utangire uyu munsi uvuga uti ngiye kugira Imana ho umujyanama wanjye, kandi byanditswe byera mbari byo ngira umuyobozi wanjye, kuruta ko nagira abandi niringira kuruta uko niringira ijambo ry'Imana. Bamenye umurongo w'105 muri icyo gice haratubwira ngo, Zaburi 119 umurongo w'105, ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye. Umunyazaburi amaze kugerageza byose yaje kugaragaza yuko ijambo ry'Imana ari itabaza ry'ibirenge bye ndetse rikaba n'umucyo umurikira inzira ze. Bishatse kuvuga yuko ntabwo iri tabaza cyangwa se ibyanditswe byera bigamije kumurikira ibi birenge tugendesha, ahubwo tuzareba dusange yuko ibi birenge bivugwa ni ibi bitekerezo byacu. Imana iyo igiye guhamagara umuntu, ntabwo umuntu agendesha ibi birenge by'umubiri, ahubwo agendesha ibitekerezo kugeza ubwo Imana ibihindura ukundi, hanyuma inzira ze zikabasha kuba nzima kubera ko aba agenda mu mucyo. Nuramuka ugize ibyanditswe byeraho rero ijambo ry'Imana, byanga bikunze uzagenda habona. Yesu yaravuze ati nijye mucyo w'isi, umurikira ntazagenda mu mwijima na hato. Iri jambo rero ni rimwe na Kristo. Ubwo rero nurijyamo uzarihuriramo na Kristo waryandikishije, kandi ntabwo uzagendera mu mirimo y'umwijima, kuko uzaba uri kumwe n'umucyo w'izuba ryo gukiranuka we waryandikishije. Urwandiko rwa kabiri Petero yanditse igice cya 2 umurongo wa 19. Urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero igice cya 2 umurongo wa 19, haratubwira ngo, nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima, rigakesha ijoro, rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu. Ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashorewe n'umwuka wera. Ubwo ahangaha dusomye n'umurongo wa 20 no 21. Aha rero haragaragaza yuko dufite ijambo ry'Imana, kandi tuzakora neza nituramuka turyitayeho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima, rigakesha ijoro. Ubwo mu yandi magambo, y'ijambo ry'Imana rimurikiye hacuze umwijima ho mu ntekerezo zacu, intekerezo zacu ziracya. Aho twagendaga nk'abagenda mu mwijima, tukagenda mu mucyo ubona, kugeza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yacu. Iyi nyenyeri izabandurira mu mitima yanyu ni iyihe? Ni Yesu Kristo w'izuba ryo gukiranuka. Ni ugomba kuzagaragara muri izo ntekerezo binyuze mu buyobozi bwa Mwuka Wera akoresheje ijambo ry'Imana. Yesu naramuka yinjiye mu bugingo bwawe, uzabona uvuye mu mwijima ugeze mu mucyo. Mbese witeguye kurigenderamo no kuryemera?
Muri ibi byigisho byacu rero hari irindi hame tuzifashisha mu buryo bwo kwiga Bibiliya. Tuziga Bibiliya mu nzira eshatu. Hari inzira y'ubutumwa bwiza, amateka ndetse n'ubuhanuzi. Nyamara byose tuzabyiga tugamije gusobanura inama y'agakiza, ni Yesu Kristo mu magambo makeya. Ni ukuvuga ngo ibyanditswe byera byose nk'uko twabonye yuko byahumetswe n'Imana, ni ukuvuga ngo uhereye mu itangiriro mu gitabo kibanza ukageza mu byahishuwe mu gitabo gisoza, umurongo wose ushatse wawuhuza n'inama y'agakiza bigakunda. Ubwo rero nitwiga ubutumwa bwiza tuzaba turimo twiga Yesu Kristo. Nitwiga amateka tuzareberamo iby'inama y'agakiza mu mateka. Nitwiga ubuhanuzi nabwo tuzajya tubwiga ariko hagamijwe gusobanukirwa neza iby'inama y'agakiza. Erega Yesu niwe shingiro ry'ibwirizabutumwa iryo ari ryo ryose. Ni ukuvuga ngo muri iri jambo rero Yesu Kristo niwe jambo tuzabibona. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ibyo tuziga byose ishingiro ni Yesu Kristo. Kuko mu byakozwe n'intumwa igice cya 4 umurongo wa 12 handitswe ngo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru twahawe gukirizwamo uretse rya Yesu Kristo. Muri make rero tuziga ibyanditswe byera ariko muri izi ngeri eshatu, ariko byose bihurizwa ku nama y'agakiza. Dusome umubwiriza igice cya mbere umurongo wa 9 kugeza uwa 11. Umubwiriza igice cya mbere umurongo wa 9 kugeza uwa 11. Haravuga ngo ibyahozeho nibyo bizongera kubaho, kandi ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa, nta cyadutse munsi y'ijuru. Umurongo wa 10. Mbese hariho ikintu cyavugwa ngo dore iki ni inzaduka? Nacyo cyahozeho kera mu bihe byariho mbere yacu. Ibya mbere ntibikibukwa, n'ibizaza hanyuma nabyo abazakurikiraho ntibazabyibuka. Aha iri somo mu magambo makeya, Salomo umubwiriza muri iki gitabo yagaragaje yuko ibintu byose tubona ni ukuvuga ngo biba byarigeze bibaho mu mateka. Nta kintu kiba ku isi ari inzaduka, tuzagenda tubibona. Nubona n'ibintu byaba ari iby'iki gihe muri kugenda mubona, ibi byose kenshi amateka azatubera iteme twagenderaho kugira ngo dusobanukirwe n'ibiriho muri iki gihe cya none. Rero ubu ni umurongo watwereka yuko tuzabasha kwiga twifashishije n'amateka, ntitubone ko ari ukwiga ibitekerezo, ahubwo tukagendera kuri ayo mateka akadufasha gusobanukirwa n'ibihe turimo cyangwa se n'ibihe bigiye kuza. Tugiye gusoma isomo riri muri Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya 17 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Matayo 17 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Haranditse ngo iminsi 6 ishize Yesu ajyana na Petero na Yakobo na Yohana mwene se bajyana mu mpinga y'umusozi muremure bonyine. Ahindurirwa imbere yabo, mu maso ye harabagirana nk'izuba, imyenda ye yera nk'umucyo. Maze Mose na Eliya barababonekera bavugana nawe. Petero abwira Yesu ati, Mwami, ni byiza ubwo turi hano. Nushaka ndaca ingando 3 hano, imwe yawe, indi ya Mose, indi ya Eliya. Reka yenda tube dusubikiye ahangaha iki gitekerezo, kuko icyo nifuza ko tuganiraho ni uriya murongo wa 4 ugaragaza aho Petero yabwiye Yesu ati, ni byiza ubwo turi hano, nushaka ndaca ingando 3, imwe yawe, indi ya Mose, n'indi ya Eliya. Ntabwo turi bujye muri detaye ya kino gitekerezo, ariko biragaragara ko n'igihe Yesu Kristo yenaga gucungura umunyabyaha, ni iminsi ibanziriza ibambwa n'ipfa rye n'izuka rye. Rero Yesu yagiye gusenga hamwe n'abari abigishwa be,
igihe kiragera Imana imwoherereza Mose na Eliya kugira ngo baze kumukomeza bamuhamishe muri iryo sezerano yari yarasezeraniye ry'uko umuntu nacumura azamucungura, kugira ngo Mose abahagarariye abantu bapfuye bakiri mu bituro bategereje kuzazuka ku bw'intsinzi ya Yesu Kristo, ndetse Eliya nawe agahagararira abagiye mu ijuru badapfuye n'abandi bazajya mu ijuru badapfuye nabo bazabiheshwa n'igitambo kizima cya Yesu Kristo. Ubwo rero uyu mucyo warabagiraniraga kuri Yesu Kristo, rero Petero igihe yari akangutse yaje kubona Yesu ari mu mucyo, arangije abona ari kumwe n'abariya abantu ba Mose na Eliya, arangije amubwira ati byaba byiza twigumiye ahangaha kuko yari anejejwe n'ubwiza bwaho. Abwira Yesu yifuza yuko yaca ingando 3. Ese izi ngando zipanze gute? Yabwiye Yesu ngo iya mbere iraba ingando ya Yesu, iya kabiri iraba ingando ya Mose, iya gatatu iraba ingando ya Eliya. Mbese ziriya ngando uzumvaho iki? Ziriya ngando ntago ari igitekerezo gusa. Kuki Petero atahereye ku ngando ya Eliya ngo aze ku ya Mose asoreshe iya Yesu? Nuko yarazi yuko bitapfa gushoboka. Buriya ingando ya Yesu isobanuye ubutumwa bwiza, ingando ya Mose isobanuye amateka, ingando ya Eliya isobanuye ubuhanuzi. Iyo ugiye kwiga ibyanditswe byera rero ugomba kubirebera muri izo nzira 3. Ntago ni ukuvuga ngo abanyarwanda batanze igisakuzo kivuga ngo tuvuyemo umwe ntitwarya, bakakica ngo ni ishyiga ry'inyuma, ariko n'ishyiga ry'imbere cyangwa se ryo ku ruhande rivuyemo kuko yabaga ari 3. Ibyo watekereje, ibyo wateguye kurya, ushobora kuba wateguye ubugari, zari imboga ziri kuri ayo mashyiga 3, havamo rimwe muri ayo ukaba waburumanga. Aha rero mu gutekwa umutsima wa Kristo, aha naho twifashisha ziriya ngeri cyangwa se uburyo butatu bwo kuwutegura. Icya mbere rero ni ingando y'ubutumwa bwiza, ingando ya Yesu. Ni ukuvuga ngo nushaka kumva neza ibi byanditswe byera, uzabanze wakire ubutumwa bwiza mu bugingo bwawe, niho uzabasha kumva amateka azasobanuka, nibwo n'ubuhanuzi buzasobanuka. Ariko abantu benshi hari igihe bagenda bakigira mu buhanuzi cyane, bakirengagiza yuko ingando y'ingenzi ari ubutumwa bwiza. Ni ingando ya Yesu igomba kubanza, izindi zose zirisobanura. Ariko iyo uhereye ku buhanuzi nyamara ntacyo Kristo yakoreye mu bugingo bwawe, mu by'ukuri kumva amateka ntago bizasobanuka, ndetse ubutumwa bwiza bwo uzajya ubwumva nk'umugani. Rero ni byiza yuko wakurikiza uko Petero yabipanze, habanza ingando ya Yesu, hagakurikira iya Mose, hagaheruka iya Eliya. Nuko tuzajya twiga ibyanditswe byera, tuzatwifashisha kimwe muri ibyo, ariko ubutumwa bwiza nibwo bugomba kuba ubwibanze muri byose. Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 11 kugeza wa 12 yaranditse ati, ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, Yeremiya we uruzi iki? Maze ndavuga nti nduzi inkoni y'umurinzi. Umurongo wa 12, maze Uwiteka arambwira ati, waroye neza, kuko ndindi ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze. Aha rero Yeremiya yagaragaje yuko Imana irindi ijambo ryayo kugira ngo irisohoze. Mbese wizeye iki Imana yavugiye muri iri jambo? Tugera ku musozo rero, tugiye gusoma Yesaya igice cya 8 umurongo wa 19 tugeze wa 20. Yesaya igice cya 8 umurongo wa 19 tugeze wa 20. Haravuga ngo, kandi nababwira ngo nimushaka abashitsi mubashikishe, mushake n'abapfumu banwigira bakongorera, mbese abantu ntibari bakwiriye gushaka Imana yabo bakaba ariyo babaza? Mbese iby'abazima byabazwa bapfuye? Umurongo wa 20, nimushaka amategeko y'Imana nibiyihamya, nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Muvandimwe twabanye muri iki cyigisho, nagira ngo wumve neza agaciro k'ijambo ry'Imana mu bugingo bwawe.
wumve yuko ijambo ry'Imana ari umuyobozi w'ubugingo bwawe. Aha batweretse yuko abantu bashobora kuza bakababwira ngo nimushake abashitsi mubashikishe, mushake n'abapfumu banwigira bakongorera, kandi abantu bari bakwiriye gushaka Imana yabo bakaba ariyo babaza. Mbese iyo ugize ikibazo ubaza nde? Aho ntujya kuvuga ngo kanaka niwe uzi guhanura, ngo niwe umbwira ibintu bigakunda. Mwitondere abahanuzi b'iki gihe, igihe cyose umuntu azaza akubwira ngo Imana yambwiye, nyamara akakubwira ibinyuranye n'ibiri muri iri jambo, uwo muntu ntabwo ari uwo kwizera. Igihe azaba abusanya n'iri jambo, kuko ku murongo wa 20 haravuze ngo nimusange amategeko y'Imana nibiyihamya, nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Muvandimwe, ahari yenda ushobora kuba utakiri mu gika cy'abajya mu bapfumu, utakijya mu gika cy'abajya mu banyabitega, ahari ukaba rwose uba mu itorero ryawe usenga ugira gute, ariko icyambere nugira ikibazo ujye ujya gushakira igisubizo muri iri jambo. Ntukemere yuko umuntu ari ukubera igisubizo. Cyakoze naza akakubwira igisubizo ahereye ku byanditswe byera, uzavuga uti ni Imana yavugiye muri ibi byanditswe byera, umuntu w'Imana azarabimbwira. Ariko naza akaguhanurira akakubwira ibintu nyamara uyu muntu yica amategeko y'Imana nkana ndetse n'ibiyihamya, tuzabireba mu cyigisho kizakurikiraho. Natavuga ibihwanye n'iri jambo, nkubwije ukuri nta museke uzabatambikira. Ubwo mu yandi magambo, nimba abantu bavuga ko ari abantu b'Imana, ari abakristo bejejwe by'ukuri, nibabanze bagaragaze ko bejejwe n'iri jambo, bumvira Imana n'amategeko yayo. Nibatavuga ibihwanye n'ibyo, ntago bazabona ubwami bw'Imana, mbabwije ukuri. Rero reka amarangamutima yawe ahubwo wemerere Imana ibe umuyobozi wawe, hanyuma ibashe gukoresha ibyanditswe byera, ikoreshe Mwuka Wera. Noneho igihe uzaba uri mu musabano wayo n'Imana, ibibazo byose Imana yiboneye igisubizo muri ibi byanditswe. Ndasaba Imana rero wowe ngo igufashe wowe ukurikiye kino cyigisho cyacu, kugira ngo ubwo Imana yaduhaye iri jambo kandi muri ryo tukaba ariho dusabanira na nyiraryo, ndagusabira kugira ngo ugirire icyizere Imana n'ijambo ryayo. Igihe cyose uhuye n'ikibazo, jya ufata umwanya ujya imbere y'Imana, wiherere, hanyuma wigire ijambo, usenge. Imana yiteguye kuguha igisubizo icyo ari cyo cyose, ariko igisubizo nkwijeje ni igisubizo cy'ibyaha byawe, kuko Imana ntabwo ikangwa na byacitse by'umwana w'umuntu, ahubwo ibabazwa n'abana bayo bagiye kuzimira, kandi Imana ntacyo itakoze. Rero reka Imana idufashe kandi kugirire neza, kugira ngo iri jambo ribe nk'imbuto igiye kubibwa mu bugingo, kandi rizagere ku ntego yaryo, kugira ngo nawe ugirire icyizere Imana, kandi uba ufite ibyiringiro bizima bidashidikanywa by'uko nawe wabyawe n'Imana ndetse n'iri jambo, maze Yesu Kristo ubwo agiye kugaruka bidatinze, nawe uzaboneka mu mugabane w'abana b'Imana biteguye kumusanganira, bakava kuri iyi si y'Imburagasani bakajya gutura mu rurembo rwera yagiye gutegurira abamukunda. Nibyo ngusabira, nanjye mbyisabira, ngo Imana ibiduhere ubuntu nk'uko yabisezeranye, mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Urakoze rero Mana Data wa twese, turagushimye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turacyagushimira agakiza waduhereye ubuntu muri Yesu Kristo, kuko katumye tuba abana bawe, kandi niko turi, uhabwa icyubahiro. Turagusaba rero ngo ubwo tumaze kwiga ibyanditswe byawe byera, ubwo tumaze kubona ko ari ryo shingiro dukwiye guha agaciro mbere y'ibindi byose, reka duhe kugirira icyizere ibyanditswe byera, kandi duhe kwemerera Mwuka Wera, kugira ngo ibidasobanutse byo muri ryo bidusobanukire, maze biduheshe amahirwe yo kuva mu cyaha tujye mu gukiranuka, tuve mu bubata bwa Satani tujye mu bubata bwa Kristo, maze ibyo dukora tukiri muri ubu buzima bibe ibyo guhesha Imana yacu icyubahiro, maze Kristo nawe niyerekanwa azabiduhembera amakamba y'ubugingo. Tubisabye twizeye yuko ukomeje kubiduhera ubuntu, mu izina rya Yesu. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ndabashimye kuba umwanya mwaduhaye,
kandi nizeye ntashidikanya ko mutapfiriwe ubusa. Reka Imana ibafashe, ubwo ni mu naho ubutaha mu byigisho bitaha. Imana ibahe umugisha. Shalom shalom, ciao ciao, murakoze. Imana ibahe umugisha cyane.